uyu munsi reka dutangira agakuru keza cyane. Reka mbe nagusaba kuba twakabanamo kuva gatangiye kugeza tunakarangije tuzabe turimo turakabanamo. Ubwo dutangirana n'umukobwa aho ngaho yari ameze nk'uvuye kuba yagura icyo kunywa, aho hari abandi nabo bameze nk'abategereje uriya mukobwa nyine kazana kiriya cyo kunywa. Ariko aho hari umuhungu wahise utangira kuba yamubaza ati Simon we, ati numvishe ngo Nora agiye kuba yagaruka ngo avuye mu mahanga. Wa mukobwa wari uri aho ngaho yahise atangira kuba yakanga kuba yakinjira. Ubwo umuhungu akagumya amubaza ati se byaba ari byo agiye kuba yava imahanga Nora? Undi nawe ntiyahise atinzamo, yahise amubwira ati cyane rwose nukuri agiye kuba yagaruka. Ariko umukobwa wari uri aho ngaho yategereje kuba yakumva ko ibyo barimo baravuga koko ari ibiki. Ubwo umuhungu yahise atangira kuba yavuga ati mu gitondo araba yaje, ahubwo ejo ndaba najya kuba namufata. Umukobwa yahise atangira kuba yavuga ati Nora? Ubwo ni mu mutima atangiye kuba yabyibaza ati Nora. Undi agatangira kuba yavuga ati nkeke ko ari inzozi, kuko uriya mukobwa naramuka hageze ibintu byose bizahita byangirika. Ubwo yahise atangira kuba yavuga ati n'ubundi yirirwa mutekereza ataraha, ubu mu gihe azaba aje bizaba bimeze gute? Ubwo abandi nabo bagumye babaza wa muhungu ati se uriya Kwina, ati birabira ibyo ngibyo arabizi? Urimo urashaka kuba wakora ibyo ngibyo arabizi? Naramuka aje se ubwo ngubwo ntazafuhara? Ubwo batangiye kuba bamubaza nyine niba uriya Kwina ngo atazafuha. Undi ariko akavuga ati ibyo ngibyo nibimureba ntago ari ibintu birenze, azagere habimenyere kuko ibiryo bijya makeya n'ubundi bikurura abakiriya. Niko nyine yahise atangira kuba yavuga. Umukobwa yarabyumvishije, umuhungu nyine avuze ibintu bidakwiriye ngo ibiryo bya makeya ngo bikurura abakiriya, akavuga ati ibyo ngibyo nta kintu na kimwe bizaba bimubwiye. Ubwo agatangira kuba yavuga ati ubwo ngubwo nyine Nora naramuka aje se ndakeka bitazaba bigaragara neza, bishobora kuzagaragaza nyine imibanire mikeya cyangwa se kutumvikana hagati yawe na Kwina. Ngiye sinzi ukuntu ndimo ndabyumva da, ibi bintu bishobora kuzaba bitameze neza. Ngiye ukuntu ndimo ndabyumva ibi bintu ahari bishobora kuzazana amakimbirane hagati yawe na Kwina, kandi hashize imyaka 3 atagera aha ngaha yaragiye kuba yajya mu mahanga. Rero sinzi ukuntu bizagenda. Ubwo nawe akabyumva nyine Simoni agatangira kuba yabyumva, ariko agatangira kuba yamubwira ati ibyo bireke, ibyo nta mpamvu wowe, ibyo si ngombwa no kuba wabibyibazaho cyane, bireke. Ubwo disi Kwina yarabyumvishije, yumva ko aho ngaho nyine barimo baravuga ko uwo mukobwa wakundanaga n'uyu nguyu nyine agiye kuba yaza. Ubwo bazahita bamuta mu bigori. Ubwo ngubwo agatangira kuba yavuga ati ejo araba yagarutse rwose, ndakeka ko nzongera kuba nakishima, nzongera mbe nakishima rwose naramuka hageze. Unyumvire nyine ibintu umuhungu arimo aravuga. Umukobwa akabyumva akarira. Mbere yuko dukomeza, byaba bibabaje kuba urimo urareba ino nkuru nziza nk'iyi ngiyi ukaba utari wakora kuri like, subscribe, ukanagasharinga, ukajya muri comment ukatubwira ukuntu kameze. Ubwo ariko umuhungu batangiye kuba bamubwira ati se uracyamufite ku mutima wawe ku buryo urumva rwose uzahita umusimbuza Kwina, ugahita umusimbuza, urumva koko ukimufite ku mutima wawe? Ubwo niyo magambo batangiye kuba bamubaza nyine niba azahitamo nde. Akavuga ati ninde uzahitamo se hagati yabo ko wumva ufite abakobwa babiri kandi bose bagukunda? Ubwo n'undi nawe agatangira ati tubwire rwose nuhe mukobwa uzahitamo urimo urakunda cyangwa se wowe wiyumvamo cyane kurusha undi? Ubwo umuhungu nawe yarategereje, arabitegereza cyane. Umukobwa nawe yaramaje kuba yabyumva nyine ko umuhungu nta kindi kintu yarenzaho. Umukobwa yafashe inzira arisohokera yikomereza, nta kindi kintu yarengejeho usibye kuba byamushobera akajyaho ngaho agatangira kuba yarira, kuko hari haje undi mukobwa bahanganiye umuhungu. Rero yahise atangira kuba yavuga ati mana yanjye, ibi bintu ndabona ntabivamo, ngiye kuba natekereza ikintu ngiye kuba nakora. Ariko umukobwa urabibona ko ku maso amarira ni amarira, arimo ararira, agahinda ni agahinda, ibyamurenze byamurenze, ibyanamucanze, ibintu byamurenze. Ubwo nta kindi nawe yahise akora usibye kuba yafata telefoni ngo abe yahamagara. Wakibaza ngo ninde agiye kuba yahamagara? Ubwo niko yahise atangira ati halo, ati mama, nafashe umwanzuro kuba najya kuba nakiga mu Bufaransa, nafashe umwanzuro. Umukobwa nawe yahise ahitamo kuba yajya kuba yakigira ngo mu Bufaransa. Ubwo niko yabwiye mama we najya kuba nakiga, ati ubu ngubu mu kwezi gutaha, ati nshobora kuba nagenda mu mpera z'uku kwezi ngahita ngenda rwose kuba nakomeza kwiga. Niko bimeze. Ubwo abandi nabo batangira kuba bakiganira bakamubaza ati Simon we,
ati ubu ngubu nanjye ndimo ndibaza ukuntu nyine naramukaje ukuntu muzaba mumeze umuntu mwaherukanaga mu myaka 3 ishize, ubu ngubu muzaba mumeze gute? ati urukundo rwawe rugiye kongera rukomere, urukundo rwawe rugiye kugaruka, ibintu ndakeka bizaba ari byiza. ubwo niko nyine umukobwa nawe yahitaga avuga ati ni impera y'uru rukundo rwanjye, nawe ndakeka ntagumya kuba namwihomaho kuko agiye kuba yansimbuza. rero reka mpitemwo inzira yanjye, nawe muharira inzira ye, ibyanjye byarangiye, nta mpamvu yo kuba nagumya mwihomaho, reka birangirira ahangaha. ubwo umukobwa niko yabyibazaga cyane, avuga ati reka muhereze rugari njye nigendere, nta n'ikindi kintu narenzaho, reka mbe nakigendera. ubwo niko yavuze ati njye ntago nagumana nawe, kuko ubu ngubu uwo agiye guhitamo nyine nanjye nabyumvishe, ntago ndi umwana. umukobwa nuko nguko yagiye, ariko arimo aragenda aho hari undi mukobwa wahise umuhutaza. idore ngo cya kinywanyi Usafi yari afite, idore kirahita kigwa hasi, idore cya kinyobwa ngo kirahita kigwa hasi bakakimena. uno mukobwa niwe bita Nora, wahitaga ukundana nyine na Simoni. idore uyu nguyu niwe Nora nyine ugiye kuba, bari barimo baravuga ugiye kuva imahanga. ntago nyine yatinze, ejo ntibyageze ngo abe yajya kuba yamufata muri iryo joro, nibwo yahise aza. dore yahise ahutaza wa mukobwa icyo yari ari kunywa, nako icyo kunywa yari afite, idore ngo kiramucika kigahita kimenekera hasi. ubwo umukobwa nawe yahise atangira kuba yatonganya uyu nguyu yameneye ibyo kunywa, akamubwira ati niko, ati no kanzuza ukuntu ihenda, wajya ugenda ureba, uragenda unteye umugongo nkandi, ntago uba ureba, reba ibintu ukoze. umukobwa n'agasuzuguro kenshi tayari ahita yigendera, nta n'ibintu byinshi kandi niwe uyimennye. umukobwa yari yifitiye agahinda, atangira kuba yavuga ati uriya muntu ninde, uriya mukobwa ninde? ubwo disi umukobwa nta bindi nawe yaraje kuba yakirebera. Simoni azahamagara ati Simoni we, Jacques we, Kevin we. ubwo niko Simoni nyine yahitaga amubwira ati ndi hano, aturakaza neza. ubwo umukobwa yari akiri hanze nawe akabyumva, ariko agatangira kuba yavuga ati se ngumya mbitekerezeho, atari ko ngomba kuba nagenda ahangaha, ariko se ndagenda ntamuhaye isomo kandi ameneye icyo kunywa. umukobwa nyine arimo aravuga ati ngende muhereze isomo kameneye icyo kunywa. abandi nabo bari baraho ngaho amubwira ati Simoni bimeze gute? undi nawe agatangira kuba yavuga ati agombi abe yakishyura kino kinywanyi, nako kino cyo kunywa cyanjye amennye. tayari umukobwa yari akambitse avuga ati reka nze mbanze nkwereke nca agasuzuguro, kuva na kera ngiye baranzi nca agasuzuguro, ngende mubi cyane. tayari nuko nguko yaje yarakaye cyane, avuga ati reka nze mbanze nkwereke, kandi bahanganiye umugabo, bose bahanganiye uno Simoni. ubwo nuko nguko Kwina yahise ahagera rwose, nawe yitegereje neza abona umukobwa nyine ukundana na Simoni yahageze aricaye. ubwo bose bahise batangira kuba bamureba kuko baramuzi, bose baramureba baramwitegereza, baramureba bose badahumbya, batangira kuba bamureba bakamwitegereza. ubwo ariko nuko nguko Simoni yahise atangira kuba yavuga ati se kuri muratureba umwanya munini wakicaye, tuguterure tukwicaze hasi? ubwo nyine uhita umenya ko Simoni yahinduye ukuntu arimo aravuga, akamubaza ati tuguterure tukwicaze hasi? undi nawe agatangira kuba yavuga ati si uyu nguyu, uyu mukobwa, uyu mukobwa ninde? ubwo nyine yatangiye kuba yakibaraguza, akavuga ati Simoni we, none se yaba ari umukunzi wawe na? yaba ari umukunzi wawe? ubwo niko yahise atangira kuba yamubaza Simoni, nawe agatangira kuba yareba hirya no hino, akavuga ati ngo iki? ati gute se umuzi uno mukobwa? umuzi hehe? ni hehe mwahuriye? undi nawe yahise atangira kuba yavuga ati nyine ni impanuka ibaye, hati hari impanuka rwose ibaye, hari ibyo yari afite rwose biba biramenetse, ariko ntabwo nabishakaga, rero hari icyo kunywa yari afite kimanjije kuba cyameneka naho ngaho duhuriye. ubwo nuko nguko yahise atangira kuba yavuga ati biri serious, none se umeze neza? undebere nyine umuhungu yahise atangira kuba yakibariza Nora niba ameze neza, akamubaza ati ntago wigeze ubabara? niba icyo kunywa rwose kitagukase, iryo vide yari afite se ntago ryakukase? undi ati ho yameze neza Simoni we, disi Kwina byose arimo arabireba. undi agatangira kuba yavuga ati namwihanangirije, nta kintu yari kuba yangira, none se uno mukobwa ngo siwe bita ku Miss Kwina, ni rwose namwihanangirije, rero ntagumye no kuba yandakarira, kuko nanjye sinamurakariye cyane, ni akanya gatoya byantwaye kugira ngo mbe nabyibagirwa.
ubwo Queen bagatangira kuba bamuhamagara ati Queen we. Ubwo ni Simon urimo uramuhamagara akavuga ati wajya ugenda ucunga ureba impande n'impande ni gute waza usobanura ngo wagonze umuntu, ibyo bintu wabisobanura gute ko wamumennyeho inzoga? Unyumvire nyine n'umuhungu wahise atangira kuba yamushyiraho amakosa yose. Undi ariko bakamuhamagara ati Simon we, ati Simon ntago ari uko nguko byagenze, ahubwo imyaka 3 yose yarishize tutabonana, nari ngukumbuye disi. Ubwo niko yahise atangira kuba yamubwira ati wimutonganya, ahubwo ngewe nshaka kuba namenya ukuntu umeze, wari umeze neza disi. Umukobwa bikamurya kumva ukuntu Simon barimo baramuhereza keya, umukobwa bikamurya agatangira ati ati kumbi. Ubwo nyine agatangira kuba yagenda yumviramo ukuntu hano abandi bagiye bashishikaye cyane. Ubwo Jacques na Kevin nabo bagatangira kuba bagenda bongorerana bakiganirira ibyabo, agatangira kuba avuga ati wabibonye, aturimo uramubona, ati reba yarakaye. Yise atangira kuba yarakara nonaha yafushye, bino bintu bizagenda gutera, njye ndumva mfite amashyushyu yo kuzamenya ukuntu bino bintu bizarangira. Ubwo agatangira kuba yamubwira ati wowe tuza natwe tuzaba twamenya uwa feke ari uwuhe n'uwa nyawe azahitamo, kuko nta babiri bo ntago byakunda. Ubwo niko nyine umukobwa nawe yese atangira kuba yagenda yivugisha ati Simon we, ariko nyine byagiye byarangiye. Abandi nabo bagatangira ati duceceke da, batatwumva turimo turaganira, reka twicecekere. Ubwo nuko nguko wa mukobwa nawe akunda kuba yahangana cyangwa se no kuba yashotora yiyenza. Ubwo nuko nguko yese afata icyo kunywa ahita atangira kuba yamubwira ati sura cyandakariye, wikitwara gutyo nk'abana, akira basa ko kunywa kugira ngo ube wabyibagirwa, ntugumye kuba wabitekereza, akira kano ko kunywa ubanza ukanywe, ibintu byose bibe byagenda neza mu mahoro. Ubwo atangira kuba yamwiyenzaho gake gakeya, ariko Simon nawe yitegereza umukobwa yari ari kure mu ntekerezo, nta kintu na kimwe ashaka kuba yakumva. Umukobwa nawe atangira kuba yamukorogoshora, dore ngo Simon arahaguruka atangira kuba yafata wayini iyo kunywa bari bahaye no mukobwa, ahita avuga ati we baraguhereza iki, reka nyinywere. Dore umuhungu yahise afata ya wayini ahita yinywera. Umukobwa aramwitegereza ati ngo iki nta guhenda reka ibyo ngibyo ntago biranga Simon. Simon yahise yifatira cya cyo kunywa ahita kinywera. Reka nta by'imikino wamuzanaho. Yari umukobwa aritegereza icyo kunywa bari bagiye kuba bamuhereza. Umuhungu yahise akinywera nta bintu byinshi. Ubwo umukobwa Nora nyine arimo arabyitegereza ukuntu umuhungu nyine ahise yiranguza icyo kunywa bari bahaye no mukobwa. Yahise akinywa nta bintu byinshi, ariko nk'umuntu ushaka kuba yafuhisha no mukobwa yagumye nyine yitegereza, yari yishimye we, bino bintu bimaje kuba byaba yarabyishimiye. Umuhungu nawe yitegereza umukobwa atangira kuba yavuga ati noneho se ubu ngubu urishimye? Ubwo niko yamubajije niba yishimye. Nora nawe ahita atangira kuba yamufata ati hoya, ati ntago arakaye, wishaka kuba wamurakaza ahubwo uri kubona sarakaye. Kandi umukobwa yifitiye umujinya akamubwira ati we wigira ibintu bikaze, umukobwa urabona atameze neza se, ntago arakaye, ntago byamurakaje bino bintu, urabona atishimye, wigira ikibazo rwose, bino bintu ntacyo bimutwaye. Ariko umukobwa akavuga ati byose ni amakosa yanjye, ibi bintu byose ni amakosa yanjye. Atumbabarire Simon we, umbabarire, byose ni amakosa yanjye. Ntumbaze impamvu umukobwa avuza ngo ni amakosa y'undi. Atangira kuba yamubwira ati nkeka ko wabyishimiye bino bintu byose birimo birabera ahangaha, ndakeka ko wabyishimiye. Ubwo umukobwa nawe agatangira kuba yavuga ati mu minsi 30 gusa, iminsi 30 yonyine Simon we, atubimenye ndaza kuba nagiye, ni iminsi 30 yonyine ndaba nagiye, ntago ndaba nkiri ahangaha. Ubwo n'umukobwa urimo urabivuga akavuga ati ntago nzongera kuba nakubona n'indi nshuro, ubu ngubu rwose ndimo ndagusezera. Ubwo nuko nguko yahise atangira kuba yavuga ati nakifuje ko wowe na Nora ibintu byanyu bizagenda uko murimo murabishaka, njyewe ntago nifuza kuba nababarira muri ibi bintu, mugenda mwebwe mwishime mukuru ibibashimisha, njyewe nta kibazo kubabara, njyewe ntacyo bintwaye. Umukobwa nyine afite agahinda, ariko Nora nawe yabibona dose agatangira ati ati se reka nze mushotore. Agatangira ati Miss Queen, ati se wampaye nimero zawe? Ati wampaye nimero zawe ko numva nshaka ko twakibera inshuti, wampaye nimero zawe? Umukobwa nyine yatangiye kuba yagenda mushima mu nkovu. Undi nawe agatangira ati se kubera icyo uzishaka nimero ziwe, urimo urazishakira iki? Agatangira ati Simon we, ati no mukobwa urabona rwose ku isura arimo arasa nk'umuntu utishimye,
ariko wenda mpaye nimero ziwe twajya dukominikana rwose nkamutera udukuru dusekeje nkamuganiriza yageraho rwose akajya yishima kandi urabona n'imyenda aba yambaye ntago ari imyenda ibihenze akeneye kuba nawe yajya kuba yasirimuka nkamujyana mu isoko kuba twahaha. Undi nawe yaravuze ati ati muhereza izo nimero se, ni ibintu niwe ugombe kuba nagusaba. Ubwo nyine akamenya ibyo avuze, undi agatangira kuba yavuga ati se uyu niwe girlfriend wawe cyangwa se umukunzi wawe wahise ushaka inyuma nkimara kuba nagenda? Undi agatangira ati Nora ati wishaka kuba wagira ibyo ngibyo rwose, wishaka kuba wagenda ubyinjiramo cyane, uyu nguyu nuwahashize nyumvira nyine ukuntu yahise atangira kuba yavuga ngo nuwahashize Queen. Ubwo Queen nawe yahise atangira kuba yavuga ati nta kibazo, akira rwose niba ari nimero ushaka akira rwose zikuremo ingizi. Ubwo nyine kuzimuhereza yahise atangira kuba yakurayo ngo abe yasikana nyine QR code, abe yayisikana nyine akureho nimero ziwe. Abandi barimo barabireba bakareba ukuntu nyine hano ibintu byose bihagaze, harimo gufuhisha ndetse no gufuhumbwa umukobwa. Nuko nguko nawe nyine kwari ugusikana nimero bose bagahita bazihana. Ubwo niko yahise atangira kuba yareba nyine hari ukuntu nyine ushyira nimero yawe ukayishyiraho profile nyine nko kwa WhatsApp ushyiraho profile yawe. Ubwo ngubwo no kuri nimero nuko nguko byari bimeze. Yahise atangira kuba yavuga ati ati ndabona rwose ushyiraho ibintu byiza da, ati ndabona profile yawe ushyiraho ibintu byiza da, ati bino bintu ati ndabona mbikunze cyane. Ubwo umukobwa nyine niko yahise atangira kuba ibintu ndabikunze cyane da. Undi nawe agatangira kuba yavuga ati ibi ngibi nibyo ukunda kuba wapostinga. Ubwo bose batangiye kuba bakibaza kuri nimero zabo, bakireba bakareba bagatangira ati ati mbega ati nta kibazo. Ubwo ngo ni Queen nyine yatangiye kuba yavuga ati nta kibazo. Abandi nabo bagatangira ati mwebwe muratekereza ibiryo bize kuba byahora mwaretse tukabirya bitari byahora, we mureke tubivunire umuheto. Ati cyane rwose ahubwo muryoherwe reka tubivunagure tubirye. Ubwo Simon niko yahise atangira kuba yavuga ati murabizi se, aturabizi ati ibi biryo naguteguriye se ndakeka uri buze kuba wabikunda, ibi ngibi wabikundaga kera niyo mpamvu nanabiguteguriye. Disi nyumvira ukuntu umuhungu nyine arimo aravuga kandi hano ngo hari undi mukunzi we. Undi nawe agatangira kuba yavuga ati kariya reka mbe nakarye rwose ndakibuka ukuntu kabaga karyoshye, reka mbe nakarye rwose wagira ngo ni resitora ndimo, ntabwo wamenya ko ari hano hantu ndi rwose, hano hantu ni heza. Ubwo agatangira kuba yavuga ati se wagatorara. Ubwo umukobwa nawe agiye kuba yagatora, dore umuhungu nawe ngo arahita agatora ako yari agiye kuba yarya, dore umuhungu ngo nawe arahita akajyana. Umukobwa nawe akitegereza ati ibi ngibi se nuko nguko birimo biragenda we. Ubwo agatangira kuba yakihereza umukunzi we atakira raturyoherwe ibintu byose bimeze neza, fata wirire. Agatangira turakoze cyane Simon we, nuko urakoze cyane, izi keyo urimo urampereza. Umukobwa byari byamuriye gufuha, byabaye gufuha. Undi nawe agatangira ati imyaka yari ishize ari myinshi, nukuri nari nkeneye ko umpereza nka keya wajyaga umpereza n'ubundi hambere, nari nzi ko wahindutse none uracyanzirikana nk'uko wanzirikanaga. Ati cyane rwose bino bintu urankoreye, ati biranshimishe cyane kuba ni iruhande rwawe, ibi bintu ni umuti pe. Ubwo umukobwa nyine agatangira kuba yatera imitoma. Umuhungu nawe agatangira ati rwose nanjye ndabyibuka ukuntu twabaga tumeze, ndimo ndabyibuka cyane rwose ukuntu wabaga wicaye impande yanjye, ari ibintu byiza urimo urankurura, ibintu rwose ndabikunze. Nyumvira rwose ukuntu barimo baraganira. Umukobwa nawe akabyumva, ariko undi nawe agatangira kuba yavuga ati impamvu ndayizi, y'ibi bintu byose ndayizi, ariko bizarangira birangiye. Undi agatangira kuba yamubwira ati se nta kindi kintu ushaka kuba wambwira koko, nta kindi kintu ushaka kuba wambwira? Umukobwa agahita amubwira ati yo, ati kukubwira gusa se byonyine no kugufata biba bimpagije, kubera ko iyo ndi iruhande rwawe mba numva rwose nibereye muri paradizo. Ati umutima wanjye n'uwawe mba numva birimo biragenda bihura. Ati cyane rwose nyumvira umutoma arimo arabwira umuhungu. Umukobwa akabyumva byose ibintu birimo birajya mbere ahangaha, akibaza ati ngo iki imitima ibirimo iragira ute? Ubwo nuko nguko nyine abo ngabo barimo bariganira gakeya bateretana. Undi agatangira kuba yamubwira ati cyane byiza cyane, ariko agahita ahamagara ati Queen. Ubwo nuko nguko nyine yakebutse atangira kuba yamubwira ati ntuse kuba wabifata nk'ibiriseriye, ibi ngibi ntubigire ibirenze, nta birenze biri ahangaha. Ati Nora
ati ni umuntu wanjye rwose wo hafi, rero ngomba kuba namufata muri buno buryo, ntuze kuba wabitindaho, undebere nyine kuba ukundana n'umuntu akaba yagufata gutyo, undi nawe ahita atangira kuba yamubwira ati nta kibazo, ntabwo ndi bubitindeho nk'uko bimbwiye, none se nabitindaho ngo mbikoreho iki? Ntabwo ndi buze kuba nabitindaho. Mufate nk'uwo muntu nyine n'ubundi, kuko ashobora kuba ari umuntu wawe wa hafi n'ubundi nk'uko urimo urabivuga. Mufate nta kibazo, nimushaka muhaguruke munabyine, nta kintu bitwaye. Ubwo bakarebana ati ubwo bakajyaho nyine bakarebana bakisekera, undi nawe agatangira kuba yavuga ati se abantu bose ni uku nguku bafata? Abantu bawe ba hafi bose ni uku nguku bafata? Njye se katari kuri muramfata? Undi agatangira kuba yavuga ati ukuri urakuzi, wishaka kuba wabaza ibintu byinshi. Agatangira kuba yabwira umukobwa ati twirire, ibintu rwose bimeze neza, twirire ibintu birimo biragenda neza. Ubwo umukobwa yari yabibonye kundi nawe yafushye, ariko agatangira ati Simon we, ati se nkubwire? Undi nawe atangira kuba yavuga ati iki? Ati ndimo ndumva ntameze neza, ntago meze neza pe, ati ndumva nshaka kuba nagenda. None se biragenda gute ko numva nshaka kuba nagenda? Undi agatangira kuba yamubwira ati se kugiye kare? Ati kugiye kare rwose, ariko akamubwira ati reka mbe nagutwara, niba utameze neza reka mbe nakugeza mu rugo, hari ikibazo se? Undi nawe ati nta kibazo, ati nta kibazo rwose, ati reka mbe nakujyana. Bitwaye iki se? Ngwino nkujyane rwose. Umukobwa yarabibonye, arabireba byose, arabyitegereza ukuntu hano birimo birajya mbere. Umuhungu arimo arabwira umukobwa ati ngwino tugende, ngo utware. Umukobwa yabibonye ko nawe arimo aramufuhisha cyane, ariko agatangira kuba yatekereza ati ubu se ntabwo ubona ko rampurasoma yabaye? Ati kugusimbuza byabaye. Umukobwa nawe arimo aratekereza ati Simon wimfata nk'ikigoryi, kuko nanjye ndimo ndareba ibintu urimo uratekereza, ntago ari ngombwa ngo uze kuba wansobanurira ibirimo birajya mbere ahangaha. Ibyo urimo urakora nanjye ndi mukuru nkuye mu isomo. Umukobwa ari kumujinya afite no kugukubita igipfunsi yakigukubita da, kuko afite umujinya. Ibintu bamaje kuba bamukorera namwe murimo murabibona ukuntu birimo biragenda. Dore umukobwa ngo umujinya wamwishe, umujinya wamwishe. Dore nuko nguko umuhungu yajyanye n'umukobwa ngo amucyuye utyo amutahanye. Ibyaba bibabaje. Ugeze kuri uno munota utari wareba neza niba warakoze subscribe, like, share, none ikirenzeho jya muri comment. Ku bantu bababajwe mu rukundo, ugende wandikemo imitima, cyangwa se wandikemo n'akagambo, ndagira ngo tube twabana muri ino nkuru. Ku bantu barimo barayikunda, jya muri comment utubwire. Ntibibagirwe kuba wagasharinga, ujye no kuri subscribe ube wayikora, kugira ngo ujye ukomeza urebe ino nkuru kugeza irangiye, kuko igeze ahantu noneho tuzakurikizaho hazaba haryoshye kurusha ahangaha. Ubwo umuhungu nuko nguko yaje afata umukobwa amushyira mu modoka, nuko nguko undi nawe arimo arabyitegereza, akaba areba ukuntu bagiye. Nawe umujinya waramwishe, yagiye utyo agenda utyo. Dore umujinya ngo urimo uramwica, urimo uramusya ukamusyonyura. Tayari nuko nguko yagiye agenda utyo, ariko afite agahinda ikibi bintu byose birimo biraba, nawe ari we wababara. Ubwo nuko nguko yaje yitegereza mu nzu hose, arareba, araranganya amaso hirya no hino, araranganya amaso, aritegereza. Wakibaza ngo arimo aratekereza iki? Ariko amarira yamutanze imbere, atangira kuba yavuga ati kwina, ati komera cyane. Ubwo nyine atangira kuba yakikomeza. Umujinya ni umujinya wamwishe, ariko agatangira kuba yavuga ati iki nicyo gihe cyo kuba nabyuka, kuko nahoze nsinziriye. Iki nicyo gihe cyo kuba nabyuka nanjye ngahaguruka. Umukobwa nyine yanzuye kuba yagiye kwiga bitewe na bino bintu bimubayeho. Yabwiye mama we ati nicyo gihe rwose cyo kuba najya kuba nakiga, nkaba najya mu Bufaransa, nkaba nakomeza amasomo yanjye. Ubwo nta kindi kintu nawe yahise akora usibye kuba yafata telefoni. Wakibaza ngo agiye kuba yahamagara nde? Yahise afata telefoni avuga ati reka nze mbanze nkwereke umuntu ngiye kuba nahamagara. Ubwo yakomeje agenda kompoza nimero, ntumbaze ngo ninde arimo arahamagara. Yahise afata telefoni aravuga ati reka nze gatoya mbanze nkwereke ibintu ngiye kuba nakora gakeya. Tayari aho hari undi mukobwa nawe wari uhagaze aho ngaho bahise bahamagara. Ubwo bisobanuye ko kwina
ari we ahise ahamagara, ahise atangira kuba yavuga ati halo. Ubwo niko nyine ahise atangira kuba yavuga ati halo Queen na WhatsApp, ati bite kuri murampamagara? Ni ibiki kuri murampamagara, bimeze bite? Undi ahise atangira kuba yamubwira ati Erika. Undi nawe ati ni ibiki? Atangira kuba yamubwira ati hari akantu nashakaga kuza kuba wankorera, ariko nta kantu gatoya, ni akantu gatoya nshaka ko uza kuba wankorera. Undi yaribajije ati ati mbwira nta kibazo, icyo kintu ushaka ko ngufasha mbwira kuko uri inshuti yanjye, nicyo ushaka kuba wambwira? Undi yaramubwiye ati nshaka kuba najya kuba nakiga muri uku kwezi, ngiye kuba najya kwiga mu mahanga, rero nshaka ko hari faveur uza kuba wankorera. Ubwo niko yahise atangira kuba yamubwira ati rero hari ibintu bikeya byanjye nshaka kuza kuba wambikira, rero ngiye kuba najya mu mahanga, rero nta wundi muntu naza kuba nabisigira. Undi nawe atangira kuba yamubwira ati mu mahanga? Ugiye kuba wajya mu mahanga? Undi nyine yarabyumvisha, atangira kuba yamubwira ati se kubera icyo ugiye kuba wagenda, none se wari warabitekerejeho kuba wagenda? Undi atangira kuba yamubwira ati se nukubera iki? Nukubera Simon se niwe utumye ujya kuba wajya mu mahanga? Undi nawe disi agahita agira umujinya, bakivuga Simon nyine bakimubaza ati nukubera Simon niwe utumye ujya kuba wajya mu mahanga? Akagira umujinya, agatangira kuba yamubwira ati nari maze igihe nanjye mbabara, icyari icyo gihe cyo kuba nanjye nafata umwanzuro. Undi disi byari byamucanze, agatangira kuba yavuga ati ngiye kuba nagenda njye kure cyane. Ubwo rero atangira kuba yamubwira ati ni iminsi 30 yonyine isigaye nkaba ntakibarizwa ahangaha, ibintu byanjye byose byararangiye, byaragenze neza. Undi atangira kuba yavuga ati nta kibazo rero, niba ari uko nguko bimeze, pakira ibintu byawe byose uzabizane, ntacyo bitwaye, nzabikubikira, ndagufasha rwose niba ari we mwanzuro wafashe. Nabyanga utese kuba nagufasha kuri umuvandimwe cyangwa se uri inshuti yanjye? Undi nawe disi byaramushimishije, aravuga ati nta kibazo kandi urakoze cyane kuri ibyo bintu rwose uhisemo kuba wankorera, urakoze cyane. Ubwo umukobwa yanzuye nyine kuba yapakira ibintu byiwe ngabe yakige Erika abimubikire. We nyine yaragiye kuba yajya mu Bufaransa cyangwa se akajya nyine mu mahanga kwiga. Nawe nta kindi kintu yaje kuba yakora usibye kuba yaza akaryama, agatangira kuba yatekereza cyane. Nawe ari we watekereza, umukobwa gusinzira byaranze, atangira kuba yatekereza cyane, akibaza ati ibi bintu koko ni ibiki bimbayeho? Ubwo umukobwa n'amarira kuryama se ubu ngubu we wabishobora cyangwa se we wabigenza ute biramutse ari we bibayeho? Umukobwa byaramunaniye kuba yabyakira. Aho hari undi nawe urimo urahaza, nuko nguko yinjiraga umukobwa yaramaje kuba yasinzira cyangwa se nako yakiryamira. Dore Simon nawe nuko nguko yaje hejuru y'ibintu byose amaje kuba yakora. Dore ariko yaragarutse, yaramaje kuba yaherekeza wa mukobwa Nora. Ubwo nuko nguko yaje, umukobwa nawe amwereka ko atamukeneye, atangira kuba yamubwira ati Queen. Undi nawe ati se biki, urimo urambaza iki? Akamubwira ati uracyari maso cyangwa wasinziriye? Ubwo nyine akaza kuba nyine yashyiramo umunyu, akamubwira ati se kutarimo uravuga, bimeze gute kutarimo urambwira wamvugishije? Anda nawe agatangira kuba yamubwira ati se ushaka kuba wabimenya? Ati ibyo ngibyo biragushishikaje kuba wabimenya niba nsinzire cyangwa ndi maso? Undi nawe agatangira kuba yakisetsa, tayari azamwegera gake gakeya, avuga ati se niki cyatuma ntabimenya? Niki cyatuma ntabimenya koko? Ubwo nuko nguko yaje nyine yicara ku buriri, gake gake yegera umukobwa aho yarari yiryamiye, atangira kuba yaza, atangira kuba yamubwira ati nyine nyine ukuntu ibintu bimeze. Ati ukuntu nyine bimeze? Ati ntuse kuba wafata nyine Nora nk'ukuntu byari bimeze hariya, kuriya kwari ukumwakira kuko yari amaze igihe tutabonana. Rero ibintu byose namubwiye ntuze kuba wabitindaho, wiryamire, ntuze kuba wabitindaho kuko nta n'impamvu yo kuba wabitindaho. Hagati aho ngaho ahubwo yiryamire. Undi nawe disi akigira umujinya, akamubwira ati ryamire, nongeye ukanyine uraza kuba wa refreshinga ubwonko bwawe, uze kuba wagaruka ku murongo, ntuze kuba wabitekerezaho ngo ukore ikintu cy'ubugoryi. Siko bimeze si? Umukobwa disi arimo ararira, agatangira ati yego rwose niko bimeze, nta kintu cy'ubugoryi nk'uko bivuze ndibuze kuba nakora, nta kintu cy'ubugoryi ndibuze kuba nakora pe. Ubwo umuhungu nyine akabyumva, arimo araza kuba yashinyagurira umukobwa.
umukobwa ariko akamubwira ati se wagiye koga, niba nta kibazo wagiye kuba wakiyogera. Undi yifitiye agahinda, undi akaza kuba yashinyagura agatangira kuba yamubwira ati nari mbizi ko bizakugora kuba wabyumva ariko ntugire ikibazo, ibintu byose bimeze neza, ntugire ikibazo, ibintu byose bimeze neza. Ariko aramubwira ati nari mbizi ko bizakugora kuba wabyakira. Umukobwa aramubwira ati pumva aho wowe uri murambaza iki? Ubwo akamubwira ati genda hoshi hoshi, genda mva impande. Ubwo umukobwa nyine akamubwira ati wejya koga, ibanza ujye koga, ibintu byose bimeze neza, ejya koga. Ubwo nuko nguko nyine umuhungu yahise ajya kuba yakoga, umukobwa asigara aho ngaho yiryamiye. Ariko ikintu kirimo kiraza hafi, namarira kuri bino bintu umuhungu yamukoreye, akamukora ibintu nk'ibi ngibi, yigiza nkana ku bintu azi, akaza no kuba yashinyagura. Umukobwa atangira kuba yavuga ati noneho ndakeka ko umwanzuro ngiye kuba nafata ariko ugomba kuba wagenda, nari mbizi ko buri gihe cyose uzajya umbabaza, ikintu cyose uzajya ukora uzajya umbabaza, rero niyo mpamvu nanjye kuba nababara. Birangiriye ahangaha Simon we, birangiriye ahangaha, sinshaka kugumya mba nababazwa, reka ibyanjye birangirira ahangaha. Ubwo nuko nguko yavugaga ati reka ibyanjye birangirira ahangaha. Nuko nguko yarebye ifoto bari kumwe, ahita yubika avuga ati ibyanjye nawe reka birangirira ahangaha. Si ikintu wakibaza, azabasha kuba yagenda asiga umukunzi we ari kumwe n'uriya mukobwa? Ubu ngubu sibyo bizajya bimurya? Ubwo ngubwo reka nkubwira ati akuyu munsi reka tugasoreza ahangaha, dukomeze ku munsi w'ejo. Reba neza niba warakoze subscribe, nusanga utarayikoze ube wayikora, ujye muri comment utubwire ko ino video wayibonye. Iramutse yagushimisha ntibagirwe kuba wakora kuri like, akandi gace reka nkubwira ati nahejo.